umuji wa Huye umwe mu miji itandatu yatoranyijwe kunganira Kigali mu gihe cy'imyaka ibiri ishize hari inyubako zimwe na zimwe zagiye zifungwa mu rwego rwo kuvugurura uyu muji kugeza iki gihe ahenshi muri aho hafunzwe ntiharubakwa kuri bamwe mu bahatuye n'abahakorera bavuga ko ibi byatumye iterambere ry'uyu muji rigwa hasi ugereranyije no mu myaka yo hambere igihombo kirahari none se abacuruzaga bakabona amafaranga baracyayabona ngo bakiyabona kutayabona bituruka kuki kutayabona nyine bituruka kubura aho bakorera ntibagire nyine aho babarizwa hazwi cyarabayamaze igihe kinini adakora yateje igihombo abantu benshi Imana bicara hari amazi meza cyane imbere bahakorera bahacururiza ibirayi ikintu cyose kibaho bacyacururiza arahagaze urumva nyine ko harimo igihombo buriya umujyi urimo ikintu kibiri nyuma kuko aragicuruza ari mucyarabo fuka ikaba yarahagaze fuka nawe ntigikora urumva ko nabwo mfite igihombo kirimo harimo igihombo buriya umwe muri ba rwiyemezamirimo bakorera muri uyu mujyi agaragaza ko kuba abanyeshuri n'ibigo bimwe na bimwe bya leta byahakoreraga nyuma bikaza kwimurirwa mu mujyi wa Kigali ari kimwe mu byatumye uyu mujyi ukomeza kugwa hasi iterambere rikadindira nk'amakaminuza urebye nka kaminuza yahuye benshi yahuye yari mu mafakati imwe ajyanwa i Kigali ndetse n'urebye za Arabu n'izindi zari nka za IRST ariko nazo za ibigo by'ubushakashatsi byimurwa bikajyana i Kigali byari muri Butare ibyo nabyo byagiye bidindiza umujyi wa Huye kugira ngo utere imbere Winifreda Gangure Kabega ukuriye ishami ry'ishoramari mu kigo cy'igihugu gishinzwe iterambere RDB avuga ko abashoramari bakwiye kwegera amabanki kugira ngo bubahirize igishushanyo mbonera cyashyizweho n'akarere kuko RDB idafite amafaranga yo kubaha kugira ngo impamvu nk'izo nyubako nuko babona ko n'igishushanyo mbonera umujyi wa Huye bidahuye n'izo nyubako rero mu gihe hari ingamba zo kugira kuvuza umujyi wa kabiri bunganirije mu gihe hari igikorwa cyo kwerekeza cyangwa se kubahiriza ibiri muri master plan hakenewe nanone kureba nibiki bidahuye n'iyo master plan yacu twakora iki rero akarere gafite ingamba zafashe kugira ngo nk'urwego n'inzego zibishinzwe bikurikirane kureba se bafashwa gute kugira ngo bagere muri urwo rwego rwo kubona ko nkuko byateganyijwe muri master plan nabyo byubahirizwa ubufatanye hagati ya RDB hari ubufatanye n'inzego zindi za leta kureba ko yaba abashora imari muri icyo cyerekezo cya master plan turebe n'ubuhe buryo bushokoroha sinakubwira ngo uyu munsi RDB ifite amafaranga yo guha umuntu ngo ugende agahubaka ntabwo turi banki ahubwo abo bantu begere banki babagezeho imishinga yabo barebe uko bakorana na banki niyo mishinga igerweho ku kibazo cy'uko bimwe mu bigo bya leta namwe mu mashami ya kaminuza y'u Rwanda byakoreraga ihuye nabyo ari bimwe mu byatumye iterambere ry'uyu mujyi rigwa hasi yavuze ko iki kibazo twazakimubaza ubutaha gusaba hatuye banyotewe no kongera kubona uyu mujyi wahoze ari uwa kabiri nyuma ya Kigali wongera kuba igihangange mu iterambere